Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Ndishimye cyane. Kandi Data wo mu ijuru akurindiye amavi. Ndabyumva mami, urimo pe. Umva, amavi sinzi bimekenyamo bikamanuka mu maguru, ku birenge, mana we. Amavi ya Imana irarinze cyane. Satani akeneye kuzagendera mu ikagara, ariko ntabyo azabona. Imana ishimwe, Imana indwanirira ahari, ndayizeye kandi. Ntabyo azabona. Fatira ku maguru yawe mavi ya nyasengeri. Ndafashe mami. Data, mu izina rya Yesu, Imana nyiribihe, nyir'ubutware, Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, Imana izi kurinda, Data twese mwiza, nsengeye amaguru, nirukanye imigambi ya Satani, nirukanye imigambi y'abarozi mu izina rya Yesu. Kandi Imana muha umugisha, arambuye ikiganza cye atanga, nawe umuha umugisha, mukubire 7 ka 70, urwanya ibyamurwanya, aya maguru yahagarareho. Ntabwo azaba ikimuga, ntazongera mu igare, ntabwo bibaho. Yesu, reka umushyire uburinzi bwawe kandi umwambike imbaraga. Ibendera ry'ubutsinzi ribe kuri we, ibendera ryo kunesha ribe kuri we. Kandi Mwami, turi imbere yawe, umuhe umugisha mu izina ryawe Yesu, amen. Amen, amen. Yesu aguhe umugisha mwinshi. Urakoze nawe mami. Urakoze cyane nawe. Igi niba igi, ifungura mikoro yawe. Ndakumva mami. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe. Oh, thank you, Gift mama, thank you, thank you, Gift, thank you mukobwa wanjye. Ariko iriya logo muyikoremo irimo utuntu tutaremereye cyane. Thank you, thank you, thank you. Abantu bari kuma Gift, Imana ibaha umugisha. Abantu bari Gigi. Karame. Uzi ko Imana ikurinze kurwara mu nda cyane. Imana ibaha umugisha, ariko mukore muri iriya logo muyimanure, iriya logo muyimanure cyane. Ndende maze igihe shyiramo uturoza bikanga. Gigi, Imana ikurinze kuribwa mu nda cyane. Mana ishimwe cyane. Kandi Data arambwiye ngo akumaze umubabaro. Amena. Imana ikumaze umubabaro, niko Imana ivuze. Kandi humura, Yesu aguhaye Imana irambwiye ngo ikurinze kujya userera n'abantu ukorera. Yesu we. Imana ikurinze kujya userera n'abakiriya bawe. Yesu we, ni ukuri Imana ijye ibafasha pe. Imana irambwiye ngo irakurinze cyane. Imana indengere. Kandi humura, mu gihe kitari kinini cyane Imana izakwiyereka. Ame mfite kwizera pe, ni ukuri sinzi impamvu nizeye cyane, ariko mfite kwizera, nta kijya kinanira, ndabizi ko izi ubwenge. Uyu mwana witwa niba ari umuragwa ni umugwaneza, ni mugwaneza ninde? Thank you mama, thank you, thank you. Iriya logo rwose muyikoremo, abantu bafite amagift muyamburesingi, tugire live imeze neza. Karame. Wi. Uri kunyumva? Ndakumva chérie. Gahunda y'ejo mu kanya ngiye kuyisoza, ndacyari kuyibuka, apana iyi ngiyi turimo, indi gahunda iriho. Ahaha. Yesu we, ariko umunsi w'ejo wa Mana yanjye, ariko umunsi w'ejo wa Mana yanjye, ariko umunsi w'ejo we, ariko umunsi w'ejo, ariko umunsi w'ejo, ariko umunsi w'ejo, ariko umunsi w'ejo, umunsi w'ejo urageraho ko Mana yanjye ndarara nicaye pe. Ariko ubundi mami tuzasenga. Ejo mwazaretse abantu bankunda, ejo muzareba ahubwo ahantu mujya kuntembereza gute, ejo ubu tuzasenga koko. Ejo Mana yanjye, nubwo ntazaba ako mami, ubu nzava Ngororero koko gute ngo ako ntacyo. Ariko Yesu ni mwiza we, ariko ukuntu Yesu ajya anezeza abantu. Keti, muhereze uwo muntu nimero, Imana ayisaba cyane. Mami, reka ngiye gukora, ndaza kubikora mu nyuma. Umukobwa wanjye, kandi Imana ijye iguha umugisha. Ubundi ni njye wakafasha, ariko Ndahita mbikora rwose, narabihize kandi ndabihigura. Gusa nyine aho muzaba. Aha, ariko sha ntacyo. Ejo. Ego, kumwe na ejo mu gitondo uzare ko saa 2 nzaba ntafunguye live, kandi ntabwo nkubeshye, ejo nzasengera abantu. Tuzayikata ku wuhe munsi? Ni surprise, umugani wa ba bandi. Siwumva di, nyamara. Bivuze. Ubundi abantu koko. Babivuze byarangiye rwose, babivuze. Mami, ndagukunda. Nanjye ndagukunda cyane. Hari abari kuvuga ngo umunsi w'ejo, ejo ni umunsi wanjye, ejo uzaba ari umunsi wanjye, nzaba nujuje imyaka 39 mvutse. Murumva ndabura umwaka umwe ngo ngire 40, murumva ntakomeye? Ejo rero azaba ari umunsi wanjye, nzaba navutse. Ubu nijoro ndaza kuvuka. Niyo mpamvu muri kumva mvuga ngo umunsi w'ejo, umunsi w'ejo, umunsi w'ejo. Ariko oh, burasa icyatuma ntasengara ejo ku munsi w'ejo, nubwo ari anniversaire yanjye, ari icyatuma ntasenga. Maze gukura nanjye, maze gukura, ndimo ndagenda nkuraho. Imana ibahe umugisha, dukomeze gahunda turimo. Imana ibahe umugisha. Nibyo twarimo tuvuga by'ejo. Ejo ni 15, niwo munsi njya mvukaho z'ukwa cumi na 15 z'ukwa 11, niwo munsi mvuka, niwo munsi wanjye wa anniversaire. Ubwo se simbakopeje we? Ndabakopeje. Ubwo ejo muzandirimbire, mujye gushaka indirimbo, ejo muzandirimbire, sibyo? Muzashake n'ukuntu mumenaho amazi, mushake n'uturabo muzantere. Ejo nyine nzaba navutse. None se sibyo? N'abo mu isi baraziserebura, natwe tugomba kujya tuziserebura tukanezerwa.